ibura ine bwo mbonye bibi fungura neza fungure Hagaragaye amashusho agaragaza ambulance iri gupakirwamo imifuka ya sima nyuma Minisitiri w'ubuzima avuga yuko abakoze ibi bagomba kubihanirwa none aka kanya amakuru atugezeho aravuga yuko umubikira uyobora ikigo nderabuzima cya Save yatawe muri yombi biravugwa yuko iyi mifuka yari reka tugaruke kuri iyi nkuru ubundi tugaruke tunayiganiraho ndagira ngo nkubwire yuko Gisagara umubikira uyobora ikigo nderabuzima cya Save yatawe muri yombi umubikira uyobora ikigo nderabuzima cya Save giherereye mu murenge wa Save ho mu karere ka Gisagara yatawe muri yombi azira gutwara sima muri ambulance Seri Nyiraminani Berancire yatawe muri yombi nyuma y'amashusho yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga igaragaza imbangukiragutabara bivugwa ko ari ibitaro bya Gakoma biherereye mu karere ka Gisagara ipakirwamo imifuka y'isima Minisitiri w'ubuzima Dr. Nsanzimana Sabe nyuma y'aya mashusho yanditse kuri rubuga rwe rwa Igisati aya makuru y'ambulance twayamenye kandi ababikoze bahanwe amakuru avuga ko sima yapakirwaga muri iriya mbangukiragutabara ari ya Seri Nyiraminani akaba yari yo kubaka zimwe mu nyubako z'ivuriro ayoboye zari zikeneye gusanwa usibye kuba iriya ambulance yaratwawemo sima amakuru agera kuri Bwiza ahamya ko hari n'abandi bashoferi b'izi modoka hirya no hino mu gihugu rimwe na rimwe bazitwaramo abagenzi basanzwe bakishyurwa amafaranga Minisitiri w'ubuzima yashimangiye ko kizira gukoresha ingobyi y'abarwayi ibyo itagenewe ashimira abaturage babonye ikibi gikorwa bagatanga amakuru yunzemo ko undi wese wabona ambulance ikoreshwa nabi yahamagara 912 agatanga amakuru mbega we ntago byoroshye mukuri tukimara kubona aya mashusho twese byatubabaje pe turavuga tuti ibi bintu bari gukora ntago ari byo mukuri ntabwo biciye mukuri ariko nanone nkimara gusoma iyi nkuru yuko nyiriri ya mifuka yatawe muri yombi ndetse ubu ngubu afunzwe ntabwo minisitiri akivuga yuko uyu muntu araza kuza guhanwa mukuri ntabwo twari tuzi ngo yahabwa ikihe gihano ariko naka kanya ntabwo twari twamenye igihano araza kuza guhabwa ariko uyu mumanseri yatawe muri yombi nkimara kubona iyi nkuru yuko manseri yatawe muri yombi nahise nibaza nti se uyu mumansera araza kuza guhanishwa ikihe gihano mwuka byaramwe araza guhanwa ko yatwaye sima muri ambulance nyine nirihe tegeko riraza kuza kumuhana ngiye byanyobeye ariko byanze bikunze hari uburyo arahanwa ariko ntabwo ndi kubona uburyo araza kuza guhanwa ntabwo ndi kubona igihano araza kuza guhabwa ariko ku ruhande rumwe wenda nuko imifuka ya sima wenda igaragara nabi ariko se za ambulance ntihari umuntu ushobora kugura ikarito y'amazi agaterekamo ayiguze arayijyana ku kigo nderabuzima cyangwa ntihari igihe bashobora kuzanamo akamashini ka ecography nimba aba ari kanini ntago bizi ariko se buriya nta tundi tuntu abandi tujya dutwarwa muri ambulance kandi akaba atari ibintu byadanje kuba wenda babonye bayipakira imifuka ya sima akaba ari bwo byabaye ibibazo bindi wenda abantu bakaba abana bikabirije ngo ni hoho ngo hagira ngo ni hoho bari bari gupakira muranabibonye muri ayo mashusho n'ibindi bintu byinshi ariko icyagaragaye cyo ni uko iriya mifuka nta n'ikindi yari igiye gukora yari igiye kubaka n'ubusanzwe ahantu ku kigo nderabuzima hari ikibazo bakeneye kubakwa abantu benshi bakiboneye amashusho wenda bagize ngo ni umushoferi utwara iriya ambulance wenda ufite ibintu agamije bindi birimo wenda kuba hari udufaranga yakorera ku ruhande ariko iriya naranjoma ntago nzi uko wenda biba bigaragara ariko bakwe gusa hagiye imifuka myinshi ariko nanone
Uri yase umuntu aramutse ageze I Kigali akeneye agafuka k'isukari araza kuza kujyana karaza kuza kwifashishwa ku kigondera buzima wenda mu bakozi baraza kuza gukenera nago yakagura bakagashyira mu modoka cyangwa muri yo mbagukira gutabara kakagerayo nabwo ni ikibazo ntago mbizi nabo naza kuza kubyinjiramo cyane ariko muraza kuza kuduha ibitekerezo gusa igihari nuko Manseri yatawe muri yombi ibuka gukora subscribe kugira ngo amakuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi uzajye ubasha kuyabona mu bambere ucunge neza kutayikoze kuko nuba warayikoze ukongera ugakoraho ahubwo niyo washyizeho iravaho turabakunda cyane mwibuka gukora like mutange n'ibitekerezo byanyu.